Buto twakuranye, buto twatobanye utwondo ku musozi w'iwacu. Inkuru yacu izwi na buri umwe, uciye ahava hajya hari njye nawe. Inkoni twakubiswe n'abatwibarutse tuzira agakungu, tutazi ko bizabyara urukundo nk'urufasha. None ndakwinginze, amatage ntadutanye. Yego warategereje urarambirwa birashira, ariko rwose ca inkoni za mbere. Iyo Kigali mvuye iyo bakora ntibaruhuka. Iyo nkuharira umwanya sinari kuronka, nari kuguma nandara ngasaza nandavura nkagayisha uwanyibarutse. Ceceka wose nyine. Urabizi narakunze nkwimariramo wese, nkunda ntatinye ngo babibone bose, nkwereka imiryango barakumenya bose, bidatinze urantaye banseka bose. None aka kanya ngugarutse wese. Yego ndaje wese, nkukunde wese, njye handi ko ntaho mfite, nkunde nde wundi ko nawe mfite, nagufite none ko ntacyo ufite. Reka none aka kanya dufite nkwibutse urukundo njye nawe dufite, nkwibutse agaciro turuha rufite. Erega nagufite mba ntacyo mfite. Reka ye, iturize rwose, ubu ntarwo mfite n'umwanya warwo ubu ntawo mfite, n'ubundi menyereye kubaho ntagufite. Ngaho igendere, ubu ntabwo mfite. Nasenze kenshi isaba Imana ngo ikumenye urwe, ikuma wese ngo nkumve unyumve, unyumva wese na n'ubu unyumve. Ngaho seka none aka kanya nyurwe. Nk'ubu rwose amatage yaje atega duteshe urukundo, dutana umubano, ngo aduhindure abanza dutandukanye twese. Nyemerera rwose tutibuza byose, twubake urukundo tutava aho tuba abanzi, tutiteza rubanda nubwo batumenye kera, ariko ubushatse twanabanyomoza. Nk'ubu nkawe nkubwize iki rwose? Nkubwire nte ngo unyumve neza? Ngaho neta nanone bundi bushya, utumva utyo kandi warambabaje, wanteye intimba itazashira mu buzima. Ngaho ndeka rero, niyemeje kuba single. Iturize rwose bitakubereye na gato, banza utuze witekerezeho. Reka ngukunde urukundo ruzira agatotsi, ngutake ngutoneshe, ngugire umutoni, nkwerekane hose bamenye kuri uwanjye mwiza kandi ukwiye no guteta. Ibaze nawe nagufite mu buzima, icyo nzi cyo bwazima ubuziraherezo. Ibaze nawe unjimirije urumuri, umutima wanjye ukayobagurika, inkovu z'urukundo zikawugera amajanja. Rubanda rubibona bati: "Dore uwashavuriye mu rukundo." Icyo gihe n'uwamushavuje azaba yambaye urubwa n'iyo ndebo n'ubwo buranga n'urwo rugwiro n'urwo rukundo rusura umubano nyir'ubutoni butaberwa n'urubwa. Amatage ntadutanye. Ibaze nk'ubu ndamutse ngufite, n'abatunenze babona ngufite, n'abadushimaga babona ngufite, duseka dukina ka kera, undirimbira na twa turirimbo uti: "Nzakumara irungu, fasha nkukumbuze." Ye nanga amatage nkabura uko ngira. Gumisha umutima mu mwanya urimo wawe, ndahari aka kanya ndimo muri njye, nanjye nkurimo. Ngaho ganza iteka ugume muri njye.